Mu rwego rwo guhangana n'icyorezo cya COVID-19 cyugarije isi hari kwifashishwa uburyo bw'urukingo. Gusa uru rukingo rukomeje kuvugwaho byinshi. Ibyo numva bavuga ku rukingo rwa COVID-19 ngo bavuga ngo iki ushobora gutera uburemba. Urukingo rwa COVID-19 ahubwo ikibazo cyarwo njya numva kindi ni uko abantu barikingiza kandi ugasanga nanone nibo babashije kuremba cyane. Uwo batengurwa rukingo hari igihe ngo ushobora kugera mu ntabwo ntikebuke, ariko ukumva ko nyine ukumva ngo birakugiraho nk'ingaruka nyine ukumva uragira igipande kimwe gikonje ikindi kigashyuha. Radiyo Ijwi ry'Amerika yanyarukiye ku ivuriro ryita ku ndembe za COVID-19 mu Rwanda, rikaba riherereye i Kanyinya mu karere ka Nyarugenge, umujyi wa Kigali, aho Dr Menelas Nkeshimana, umwe mu bagize itsinda rishinzwe kurwanya COVID-19 ku rwego rw'igihugu, asobanura byinshi kuri uru rukingo. Aratangira asobanura icyo rufasha. Urukingo rwa coronavirus kimwe nk'izindi nkingo bituma uruhawe atabasha kwibasirwa n'iyi virusi itera indwara ya COVID-19. Bivuze ko iyo umuntu yikingije nk'uko bikwiye ntabwo agira ibimenyetso byinshi, ntarwara ngo ajye mu bitaro ajye bamushyire ku mwuka cyangwa se ku mashini zimuhumekera, ndetse kwikingiza bigabanya ku kigero cyo hejuru ibyago byo guhitanwa n'iyi virusi. Twagira ngo mutubwire nanone uru rukingo ibyo ari byo byose hari itandukaniro n'izindi nkingo zigiye zitangwa, aho wenda abantu kera baramenyere niba ari urukingo rw'imbasa bati niba bankingiye imbasa ubwo ntabwo nshobora kuba nakwandura imbasa, ariko kuri uru rukingo tujya twumva ko n'umuntu wikingije ashobora kuba yakwandura coronavirus kandi yarikingije. Twagira ngo mutubwire kuki rwitwa urukingo kandi wumva uwarufashe ashobora kuba yanakwandura. Turwita urukingo kubera ko uruhawe abatarwaye, ahubwo ari kugira ngo yongere amahirwe yo kutarwara, kwiyongera amahirwe yo kutarwara ngo agire ibimenyetso bikabije, kwiyongera amahirwe kugira ngo atarwara aba yahitanwa n'iyo virusi. Inkingo rero ubundi kuvuga ngo zikora zite, zirinda ku kigero kingana gite, biterwa n'ibintu byinshi. Kwikingiza mu gihe nk'iki cy'icyorezo cyugarije isi yose, aho uburwayi buri ku migabane yose, muri community dutuyemo, aho dukorera, ibyago byo kongera kwandura virusi ya 19 nyuma yo kwikingiza biba bigihari. Si kimwe kuvuga uti indwara imaze gukendera yari igihari, ni bake bari bakirwara, aho ibyago bya bose biba byagabanutse. So inkingo rero tuzumve ko icya mbere ni ukutarwara ngo ugire ibimenyetso, ni ukutarwara ngo ujye mu bitaro ujye ku mwuka, ndetse no kudahitanwa n'iyi virusi ya COVID-19. Ku isi hari inkingo zitandukanye bitewe n'aho zikorerwa. Twagira ngo mutubwire mu Rwanda ni ubuhe bwoko bw'inkingo buhakoreshwa, muri mwatubwira amazina y'izo nkingo. Mu Rwanda dukoresha cyane urukingo rwa Pfizer, urukingo rwa Moderna, twakoresha cyane inkingo za AstraZeneca, za GMG cyangwa Johnson Johnson, inkingo za Sputnik, inkingo za Sinopharm. Ahanini izo ngizo dukunze gukoresha. Bijya bivugwa ko izo nkingo ubushobozi bwazo mu kuba zafasha umubiri w'umuntu kuba wenda ataremba biri ku kigero gitandukanye. Ubwo nk'umuturage ntashobora kubagana ati numvise ko ruri ku kigero gito, ndifuza ko mwampereza iyo mubwira abaturage muti mwikingize kandi wumva izo nkingo zitabasha gufasha umuntu ku kigero kingana, ibyo mu bisobanura gute abaturage? Ni byiza kugira abaturage bakurikirana cyane bakamenya inkingo zikora zite, ku kigero kingana iki, inkingo zinyuranye. Ariko buriya dukunze kuvuga ko urukingo rwiza nurwo hasanze. Nubwo navuze izo nkingo za Pfizer, Moderna n'izindi zose, hari buriya nyinshi zitageze ku ntera yo kuvuga uti zujuje ibisabwa ngo zihabwe. Inkingo buriya zari 300 zirenga, ariko izo ngizo navuze nizo zabashije kunyura abantu bose, kunyura abashakashatsi ko zakoreshwa kandi zikagira umumaro abazihawe.
ariko kuvuga tuti ndashaka urundi ndashaka ruriya ni byiza gutekereza gutyo, ariko buriya Minisiteri y'Ubuzima idutekereza mu buryo bwagutse. Ushaka gukingira abanyarwanda cyangwa se abatuye mu Rwanda COVID-19 strategy bakoresha ni iyi. Icyo gihe rero inadushyikiriza inkingo zo mu bwoko bwose navuze, igashyiraho na strategy zinyuranye kugira ngo icyo dushaka kugeraho, intego dushaka kugerayo ari yo kwirinda kugira abarwayi bajya mu bitaro, kwirinda abahitanwa na COVID-19 tubasha kwigeraho. Iyo rero tugiye kwikingiza kuri site nyinshi tuba twabwiwe na Minisiteri y'Ubuzima, muri rusange tubwira abantu bose ko urukingo rwiza n'urwo hasanze, kuko warwihitiyemo hari byinshi yagendeyeho, kandi nawe intego afite ayigeraho twese dufatanyije. Mu gukingira mbere byavugwaga ko umuntu ashobora kuba yafata inkingo zisa gusa, iyo ari gufata doze ya kabiri akaba yafata isa n'iya mbere, ariko ubu hari abaturage bavuga ko hari igihe usanga bamuhaye doze itandukanye niyo yafashe mbere. Kuvanga inkingo musobanura gute? Biremewe cyangwa iyo bibaye wenda haba hari ikindi kibazo cyabaye? Twagira ngo mutubwire ku kintu cyo kuvanga inkingo. Muri kwa gukurikirana abahawe inkingo bakingiye ku kigero kingana gite, nibyo kuko hagaragaye ko ku bantu bikingije doze zombi, iyo bageze igihe cy'ishimangira ukabusanya, wa wundi wabusanyije agira abasirikare cyangwa se ubwirinzi bwisumbuyeho kurusha wa wundi wagumye ku rukingo rumwe. Urugero, nshobora gufata nka doze ebyiri za Pfizer, nagira mu gushimangira mfite choix yo gufata Pfizer, mfite na choix yo gufata Moderna, ubwo n'urugero. Iyo rero nyuranyije cyangwa se nkabusanye nkafata Moderna, ubushakashatsi bugaragaza ko ngira ubwirinzi cyangwa se ngira abasirikare bandida COVID-19 ku kigero cyisumbuyeho. Ibyo rero byatumye abantu bose bashishikarira muri za strategy navugaga kubusanya, kugira ngo abantu bagire ubwirinzi buri hejuru kurusha utabusanyije. Mwe nk'abashakashatsi mukurikirana iby'inkingo, ubu turavuga ko cyangwa tubwirwa ko urukingo rwa gatatu rwo gushimangira, hakabaho n'abagira ibyo bavuga bati zizagera 20, zizagera 10. Ibyo bintu abantu bavuga gutyo mubasubiza mute? Ese umuntu avuga ko urwa gatatu rwo gushimangira ari rwo rwa nyuma koko, cyangwa biranashoboka ko bitewe n'ubushakashatsi bishobora kuzarenga n'inkingo 3? Ntabwo twavuga ngo nirwo rwa nyuma, kuko ibyo bizaterwa n'ishusho y'icyorezo. Murabizi ko virusi ihinduranya hato na hato, niyo mpamvu buriya iyo tuvuze inkingo tuba dushishikajwe no kumvisha abantu ko bumva inkingo nk'imwe mu ntwaro zo guhashya iyi pandemi. Bumva inkingo gusa bibagirwe za ngamba zindi zidufasha kugabanya ihanahana ry'uburwayi, kwambara agapfukamunwa neza, cyane cyane iyo tubihuriye ahantu turi benshi, guhana intera, kwitabira ikoranabuhanga mu kwishyura kugira ngo tudahanahana virusi, ko virusi ishobora kwihanahana binyuze mu ntoki. So ibyo byose rero abantu bakabyumva ko ni intwaro zigomba gukoreshwa icyarimwe, ntitwumve inkingo gusa. Ibyo rero tubikoze neza hakiyongeraho n'inkingo, tubona ishusho y'uko hari icyizere ko iki cyago cya COVID-19 gishobora gukendera. Imibare rivugira, urebye imyaka yashize, imyaka 2 ishize, ukareba nuko uyu mwaka tumeze, abanyarwanda bakingiye ku kigero kiri hejuru, ntabwo tugifite abarwayi ba hato na hato baremba cyangwa se abahitwa na COVID-19 biturutse kuri virusi ubwayo. Twegera ku cyo warukomojeho, u Rwanda rwigeze kwiha intego yo kuba rwakingira abantu runaka mbere y'uko umwaka wa 2021 urangira. Twagira ngo mutubwire se, kandi iyo ntego yari ijyanye n'intego ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS ryari ryatanze. Ese u Rwanda rwarageze kuri iyo ntego? Twagira ngo mutubwire uko bihagaze. U Rwanda rwageze ku ntego zose zagiye zigenwa n'ibihugu bihuriye mu muryango wa OMS, ndetse nabyo byatanze icyizere ko gutanga inkingo no mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere bishoboka, kuko izi nkingo niba mubyibuka ni inkingo zari zikeneye gukonjeshwa kuva aho zivanye kugeza aho uri buzitangire. Ngira ngo ni inkingo zari zikeneye ko abantu bakorera hamwe bakagira ubufatanye ku rwego rwo hejuru, ari
abaganga, za minisiteri zinyuranye, polisi nationale cyangwa se ingabo z'igihugu, kugira ngo uwo mwete no kwihutisha kugeza inkingo aho zigomba kugera ubwo bukonje cyangwa cold chain nta kibaye. U Rwanda ruri mu bihugu bikeya byatanze icyo cyizere ko bishoboka. Niba mubyibuka muri Nzeri umwaka wa 2021 OMS yarashyize iti 10% nibura muzaba mwagize kuri target 10% y'abaturage mu bihugu byose. U Rwanda rero iyo Nzeri yagiye kugira tugeze kuri 13%. Bivuze ko hari hariho target ndetse u Rwanda rurayirenze. Hari target zindi muzi nko kuvuga tuti mbere y'uko umwaka wa 2020 nari musoza ko 30% bagomba kuba barakingiye, u Rwanda rwayigezeho. Uyu mwaka hari intego y'uko nibura 70% by'abatuye bagomba kuba barakingiwe kandi turi hafi yaho. Twababaza ku cyerekeranye n'ibihuha bigenda bivugwa ku cyorezo cya COVID-19, dore ko Radiyo Ijwi ry'Amerika ni imwe mu maradiyo ku isi iri mu mugambi wo kuba yafasha isi mu kurwanya ibihuha bivugwa kuri COVID-19. Twagira ngo mutubwire mwebwe hano mu Rwanda ni nk'ibihe bihuha mwagiye mwumva bivugwa ku cyorezo cya COVID-19 ku makuru yagiye agendagenda mu baturage? Hari igihuha cyakomeje kuganza ibindi aho basanishaga urukingo n'uriya mubare wa 666 abantu bavuga muri Bibiliya ko ari umubare w'icyago, umubare w'ibisimba. Ngira ngo igihuha cyakomeje kugaruka. Hari abakomeje kuvuga ko izi ngingo zishobora gutera ubundi burwayi, ukaba wagira stroke cyangwa bikakuviramo ubundi burwayi. Hari ibyo mwabonye umuntu atanga ubuhamya iyo wikingije COVID-19 ku kamenyo ibintu bidafite aho bihuriye. Hari n'abavuga ko iyo wikingije COVID-19 ari ikimenyetso baba bagushyize mu mubiri ku buryo umuntu yakoresha icyo ashaka. Ukavuga wenda uvuye mu rugo ugiye ku isoko ukisanga uri mu muganga. Ibihuha nk'ibyo ngibyo ntibyagiye bibura, ariko dukora ibishoboka byose kugira ngo dukomeze tuganirize abantu, tubabwire ibyiza by'inkingo binyuze mu mibare. Ishusho y'icyorezo abantu bose barayireba, byanze bikunze nta munyarwanda utabona ko nyuma yo kwikingiza ku rugero tumaze kugeraho uyu munsi hari itandukaniro cyane n'inkundura zabanje za COVID-19 zagiye zihitana benshi. Mu bihuha twagiye twumva mu baturage twaganiriye nabo harimo ibyo bavugaga, cyangwa reka twe kubyita ibihuha tuvuge ku makuru bavuga bafite bajya bumva ko umuntu wikingije ngo bishobora kuba byatera uburemba. Nayo ngo twumve se namwe icyo kintu mwigeze mucyumva cyo kuvuga ngo abikingije bashobora kuba bagira uburemba. Haba hari abaturage bavuga bati dore nakererewe kubyara, ndakeka ko bishobora kuba byaratewe n'urukingo, mumfashe. Icyo na kimwe twagira ngo mukitubwireho. Nibyo icyo gihe twaracyumvishe ko kwikingiza bishobora kuviramo umuntu kuba ikiremba, ariko ni ibintu twasobanuye ndetse tunabereka ko buriya virusi ya COVID-19 ishobora no kwibasira imyanya myibaruko, ikaba yatanga ahubwo ishusho nk'iyo ngiyo bavuze y'uburemba. Bivuze ko ahubwo kuba virusi ubwayo ishobora kujya mu myanya myibaruko ikahateza ibibazo, bivuze ko byagombye kudutera ingufu kwikingiza kugira ngo niyo virusi itatugeramo kuko tugeze bijya henshi. Ntabwo ari virusi igarukira mu bihaha nk'uko abantu bakunze kwibwira. Ni virusi ishobora kujya mu bwonko, ishobora kwibasira umutima, ishobora kwibasira impyiko, yibasira umwijima, ijya mu myanya y'amara ugasanga abantu bafite ibimenyetso byo kuruka no guhitwa n'ibindi byose. Rero no mu myanya myibaruko n'ahandi hose. Kwikingiza rero kugira ngo virusi itatwinjiramo ikaba yajyaho hose byagombye kuba ikintu twese dushishikariye. Urukingo rwa coronavirus iyo umuntu arufashe se bya bindi bita side effects cyangwa ukuntu umubiri w'umuntu ushobora kuba warwakira iyo umuntu yikingije, ingaruka ntizishobora kubaho wenda mu zitari za zindi zijyanye na bya bihuha abantu bavuga, ariko hakagira ingaruka nkeya ziba ku mubiri w'umuntu mu gihe yikingije. Ingaruka z'urukingo za COVID-19 cyangwa side effect uko bivuze ntaho zitandukaniye n'izindi nkingo. Byumvikane ko urukingo rutangwa mu buryo bw'urushinge. Bivuze ko aho bagukingiye ku kaboko ushobora kuhimbirwa, ushobora kumva uryaryata, ushobora kugira ububabare bumara iminsi 2 cyangwa 3. Ikindi urukingo ni ibirango uba uhaye umubiri w'umuntu kugira ngo ubimenye ibyo birango hakiri kare,
ejo n'ejo bundi umubiri w'umuntu nuhura n'indwara nyir'ubwite uzabashe kuyirinda. Niyo mpamvu nk'abatewe urukingo ushobora kumva ugize umuriro ucitse intege iminsi 2-3 bigashira. Icyo gihe bivuze ko umubiri wawe ibyo birango wabyakiriye cyangwa se wabibonye, ndetse ni ikintu kiduha icyizere yuko uhawe urukingo ukagira icyo wumva. Ibyo narivuze uti urumva ugize akariro, urumva ugize ubushagarira, biba bivuze ko umubiri wawe wahuye na rwa rukingo, wahuye na bya birango. Ndetse iyo tugiye gupima abasirikare usigaranye bakurinda noneho ya virusi mu bihe bizaza, usanga nabo bazamutse. U Rwanda ni kimwe mu bihugu bya Afurika byemeje kuba byagira ahantu hatunganyirizwa inkingo za COVID-19. Twagira ngo tumenye uwo mushinga waba ugihari cyangwa ntugihari, kuko u Rwanda na Senegal niba nibuka nibyo bihugu bishobora kuba byariyemeje kujya muri uwo mugambi wo kuba nabyo byatunganya inkingo hano ku mugabane wa Afurika. Umuhate w'u Rwanda na bimwe mu bihugu biri ku isi watumye ibiganiro byoroha byo gushaka igisubizo kirambye cy'indwara za hato na hato, harimo n'indwara ziterwa n'aya mavirusi aza ndetse azanaza mu bihe tugana, kuko aho tugana ubushakashatsi bwerekana ko 75% kuzamura by'indwara zizaza azaba ari virusi twabonye imbere zigaruka, cyangwa se virusi nshyashya tutari tuzi. Bivuze ko rero iki ni cyo gihe cyo gushaka uburyo burambye. Kimwe mu buryo burambye mu ndwara z'ibyorezo ni ugushaka urukingo. Kuba rero u Rwanda twaragize amahirwe yo kuba kimwe mu bihugu bikeya bifite inshingano nk'izo zo gukora inkingo kugira ngo zikingire abanyagihugu, zikingire Afurika, zikingire n'abandi bose bazabigiraho benefit. Ni ibintu twese dushyigikiye kandi twishimiye. Ibiganiro rero bigeze kurengera mwarakurikiye kuva ku mukuru w'igihugu na bagenzi be bagahura n'andi matsinda asanzwe akora inkingo nka za BioNTech, zikora Pfizer n'izindi. Babigishije ku ntera yo hejuru, bareba cyane cyane iby'ibanze bigomba kuba bihari kugira ngo umushinga nk'uwo nguwo ushyirwe mu bikorwa. Ibijyanye n'ubumenyi cyangwa abakozi bazobereye cyangwa bazakora muri urwo ruganda abahari ni bangahe, kuko ntabwo ari ubwa mbere u Rwanda ruzaba rukoze inkingo cyangwa se bijye mu mishinga nk'iyo ngiyo yo ku rwego rwo hejuru. Harabura abandi bazava he, nabyo bikaganirwaho bikava mu nzira. Ese urwo ruganda ruzajya hehe? Ngira ngo aho harazwi aho uruganda rugomba kujya. Ku espace barayikeneye gushyiramo uwo mushinga, urwo ruganda kugira ngo babashe gukorera ahantu hagutse, hari ibikorwa remezo byose bikenewe, amazi, umuriro, imihanda. Ikindi system y'imikoranire, kuko ibintu by'imiti n'inkingo n'ibiryo ni ibintu bikurikiranirwa hafi, kuko biba bikeneye kugenzurwa ko binyuze mu mucyo, ko etape zose ziri gukorwa neza. Ngira ngo mu Rwanda icyo kigo ni Rwanda FDA na Ministeri of course bazaba bafite inshingano zo kureba ko imikorere igenda neza mu bijyanye no gukora inkingo za COVID-19. Ndetse twumvishe ko u Rwanda runahari si inkingo za COVID-19 gusa, harimo n'izindi n'inkingo zirinda izindi ndwara za malariya n'izindi zose. Harimo ubushakashatsi ku buryo azaba ari igisubizo kirambye ku bibazo nk'ibi ngibi by'ubuzima bitewe n'indwara za virusi za hato na hato hari dufite, ndetse n'izindi zishobora kwibasira isi mu myaka iri imbere. So biri mu nzira nziza, bigeze kure kandi biturutse ku bushake, nuko umushinga nyir'ubwite ushyigikiwe ku rwego rwo hejuru kuva ku mukuru w'igihugu na bagenzi be muri Afurika ndetse no hanze y'Afurika. Ikibazo gisa n'icya nyuma, hari umwe mu badukurikira twaganiriye watubwiye ati se mwazatubarije birashoboka ko ubuzima bwazongera bukagaruka tukongera tukamera nka mbere mukurikije uko ibintu bihagaze? Mwebwe iyo mureba uko ibintu bihagaze muri iyi situation y'iki cyorezo cya COVID-19, mukareba wenda n'ibirimo gukorwa, mubona hari igihe koko gishobora kuzabaho abantu bakongera bagasubira mu buzima nk'ubwa mbere?
rwose birashoboka, ngira ngo ni naho tugana, kuko iyo urebye ishusho y'icyorezo uko byagiye bikurikirana kuva turi muri za guma mu rugo, uturere tukahezwa bitewe n'imibare dufite, ubukungu, amaresitora, byose bigasa nk'ibihagaze kugira ngo abantu bareke guhanahana uburwayi, umuntu abashe gukumira mu buryo bwose bushoboka. Naho tugeze ubu munsi umuntu ashobora kujya muri resitora nimugoroba akaba yarya kugeza saa sita z'ijoro akabona gutaha. Urumva ko turagenda tugana ku ntsinzi, ariko ntibivuze ko tugomba kwirara, kuko virusi iracyahari ku isi, virusi iracyahari mu bihugu duturanye, mu mugabane dutuyeho. Bivuze ko ibyiza twakoraga bitugejeje kuri iyi ntera, harimo kumva amabwiriza duhabwa na Minisiteri y'Ubuzima ajyanye n'ingamba zo kwirinda, harimo gushishikarira kwikingiza nka kimwe mu bisubizo birambye bizatuma iyi virusi ikomeza gukendera. Ibyo rero uko tumeze kubishishikarira, twubahiriza amabwiriza, twitabira gahunda zose dutumiwe na Minisiteri y'Ubuzima, ibyo nibyo bituma tugenda twegera gusubira mu buzima busanzwe nk'uko twari dufite imbere ya COVID-19. Turabashimira ku bw'akanya muhaye Radiyo Ijwi ry'Amerika, kandi twizera ko nitwongera kubakenera wenda muzadufasha mukigomwe mugashaka akanya mukatuganiriza. Nta kibazo rwose, turabashimira. Murakoze cyane.